nagusuje kwifuriza ibihe byiza ndetse mboneyeho akanya kwifuriza ikaze wowe wahisemo kubana natwe. Iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira. Inkunga mbere tugusaba nuko wadutera inkunga ukaramusi ikiganiro ahanditse jambo subscribe cyangwa se abone ukakandaho n'akazogera kaswa gakandaho kugira ngo kwemeze ko iteka ryose uzahorana natwe ko ndetse uzahora uri nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro byiza tudakwima gutegwa no kugezaho umunsi ku munsi. Kuri ubu tugiye mu gice cyacu cya kabiri cy'ubusobanuro bw'inzozi. Inzozi tugiye kugusobanurira inzozi zigera kuri eshatu. Ubusanzwe umuntu wese araryama akarota nubwo bamwe babyibuka abandi ntibabashe kubyibuka. Nkwibutse ko ibi bintu by'inzozi bifite ahantu bihuriye n'ubuzima bw'umuntu. Ubundi inzozi ni ikindi gice cy'ubuzima cyangwa se ni ikindi gice kigize imibereho ya muntu, kuko kumanywa umuntu abakoresha ibitekerezo, ugatekereza, ukavuga, ukagenda, ibyo ukora byose ukabibona, hanyuma abantu muvugana mukavugana, hanyuma hakazaho ikindi gice cya nijoro. Ijambo ry'Imana kuba ryemera rivuga ko burya ngo Imana iravuga ikakuburira ngo kabone nubwo umuntu atabyitaho, ariko yo iba yamaze kuvuga no kukugezaho ubutumwa ishaka kukugezaho. Ibi bintu rero ni ibintu bikomeye. Hariho abantu baryama bakarota ariko ugasanga ibyo barose wenda babyibagiwe cyangwa se wenda ntibabyitayeho cyangwa se wenda ntibabyibuka. Ibi byose ni ikintu gikomeye uba wibagiwe kandi n'ubundi kiba gifite ubutumwa ku buzima bwawe. Uyu munsi rero turi bwongere kwitsa inzozi. Izi nzozi impamvu tukomeza kuzigarukaho nuko abakunzi bacu batandukanye bagiye badusaba ko twazajya tubafasha mu gusobanukirwa n'ibi bintu byitwa inzozi. Ubu tugiye kubasobanurira inzozi zigera kuri eshatu. Twapanze kubasobanura ebyiri ariko hakiyongeramo izindi nzozi umukunzi wacu yatwandikiye akadusaba yuko twamusobanurira. Icya mbere tugiye kugusobanurira kuba warota ubona wambaye imyenda yo muri primaire cyangwa se ukabona niba wenda uri umuntu mukuru ukabona ya uniforme wabaraga kera cyane ukiga ukabona wongeye kuyambara cyangwa se ukabona wongeye kumera cyangwa se ukabona usubiye muri ubwo buzima bwaho ngaho. Ibi bintu bifite igisobanuro gikomeye cyane turi buze kugarukaho ndetse tukazi no kugitindaho. Icya kabiri turaza kugusobanurira mu gihe warota inka ikwirukankana cyangwa se ukarota ubona ikwica cyangwa se ukabona gusa ukabona inzozi zose zerekeye inka mbese buriya ziba zishatse gusobanura iki. Ibi bikubiye muri iki kiganiro. Hari ikindi umukunzi wacu yadusabye ko twamusobanurira. Ubwo twatangiraga, ubwo twasobanuraga igice cya mbere, urazi kukibona hano nuza kureba muri description, urazi kubona igice cya mbere twasobanuye ubusobanuro bw'inzozi zerekeye intozi ndetse n'inzoka. Kuri ubu hari umukunzi wacu yatwandikiye atubwira yuko twamusobanurira ibijyanye n'inzuki. Mbese iyo urose inzuki zikurya cyangwa se ukarota zaguteye cyangwa se ukazirota, ibyo bintu biba bisobanuye iki? Ibyo nibyo umukunzi wacu yadusobanuje atubwira ko twazayimusobanurira. Ibi bikubiye muri iki kiganiro. Nakubwiye ngo iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira, aha ni honyine wakura amakuru yizewe kandi ukayabonera ku gihe. Reka dufate akaruhuko gatoya ubundi tugaruke tuze tukuramburira ibi byose bikubiye muri iki kiganiro. Nongeye kuguha ikaze nk'ibisanzwe, iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira. Iri ni ryo shakiro ryonyine ry'amakuru yizewe mu Rwanda. Abakunzi bacu batandukanye bakomeje kutugaragariza ko bafite inyota ndetse bifuza kumenya ubusobanuro bw'inzozi zigiye zitandukanye, kugira ngo abantu nk'uko twabyiyemeje tujye gutangira iby'icano ndetse no gukorana namwe, twiyemeje ko tugomba gufatanya kugira ngo tujye tuva mu bwiza dukomeza
tujya mu bundi. Kuri ubu rero tugiye kurebera hamwe ubusobanuro bw'inzozi zitandukanye nk'uko nabikubwiye. Inzozi ku muntu udasobanukiwe, inzozi ni ukuntu uryama ukabona ibintu, wamara kubona ibyo bintu wabonye hanyuma mu gitondo wakanguka ugasanga ntibihari. Nyine izo ziba ari inzozi. Ni ukuvuga ngo ku manywa uri maso watekerezaga, wakoresha ubwenge bwawe, ibyo wahuye nabyo byose ni ibintu wabasha kongera gusubiramo ndetse ukaba ari n'ibintu wabasha gusobanura. Ibyo rero bitandukanye n'inzozi, kuko inzozi urazibona ibintu rimwe na rimwe ukanabikoraho ariko mu nzozi, ariko nyamara wakanguka ntibikunde. Abahanga bajya bavuga ngo inzozi urota cyangwa se ibyo wifuza utekereza bishobora kuza kuko wabyiriwemo ku manywa. Ibyo ngibyo ahanini usanga nta n'igisobanuro kuko hari n'igihe utabyibuka, ariko kandi hari igihe ibintu biza ntaho wigeze uhunda nabyo. Ibyo ngibyo akaba ari nabyo bikuyemo ubutumwa bukomeye cyane, nk'uko twabiboneye hamwe ko n'ijambo ry'Imana ribyivugira ko nta kintu na kimwe Uhoraho azakora atabanje kubwira intore ze zimutakira ku manywa na nimugoroba. Ibi rero ni kimwe mu bintu bya mbere tugiye kureba. Uraryamye, umaze kuryama utangiye kwibona, ariko uri kwibona wambaye ya myenda wajyanaga ku ishuri kera cyane wiga muri primaire. Ibi bintu igisobanuro cyabyo, ikintu bisobanura, niba uri kuryama ukibona muri za uniforme zo muri primaire cyangwa se zo muri secondaire mu myaka y'ibanze cyangwa se niyo hejuru, ariko kuri ubu ukaba ari umuntu mukuru, bivuze ngo ahantu ugeze mu byo uteganya no mu byo utekereza wari uri gutera imbere, ariko ugiye gusubira inyuma. Nkwibutse ko ibi bintu birakomeye. Inzozi zose, inziza cyangwa imbi, iyo umuntu azirose aba agomba gusenga, kuko ntabwo uzirota uko gusa. Hari impamvu bituma izo nzozi zirota. Nabikubwiye ijambo ry'Imana kuba ryemera rivuga yuko nta kintu Imana ishobora gukora itabanje kubwira inshuti zayo cyangwa se abantu bayo. Ikindi rikavuga ko ngo Imana nta na rimwe ishobora gukora ikintu kimwe ku buzima bwawe itabanje kukumenyesha ngo kabone nubwo utabyitaho. Iryo ni ijambo ry'Imana. Noneho niba yabikumenyesheje ariko ukaba utabasha kubitekerezaho, ukarota ubona wasubiye muri za uniforme za kera, wakanguka ugasanga uracyameze uko umeze, nyabuneka fata igihe usenge. Ni ukuvuga yuko mu migambi yawe, mu byo uteganya, mu byo utekereza, mu hantu uri kwerekeza, icyerekezo cy'ubuzima bwawe, urimo uraterwa n'umwuka wo gusubira inyuma. Gusubira inyuma ushobora kubasubira mu bice bitatu. Ushobora kubasubira mu buryo ubutubona bwo ku mubiri, ukaba wakena, niba hari umugisha Imana yakwemereye uwo mugisha ukaba wagusubira inyuma, ugakena ugusubira inyuma ibintu ukabona bihinduye iyindi sura. Ibi ni ukuvuga ngo icyo usabwa ni ugufata umwanya ukabisengera, ukabyitaho, ubundi ibi bintu bigakemuka. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, kurota ubona inka ishaka kukwica cyangwa se ikwirukankana, inka y'amahembe, ibintu nk'ibyo ngibyo. Aha ngaha uzitonde, hari ikigeragezo gikomeye kiri kukwirukankana. Iki kigeragezo kiri bukuzeho ku buzima bwawe. Nudafata akanya ngo usenge, kiraza kikugereho. Noneho niba urose ukabona ya nka iraje yari ifite amahembe ariko iraje, noneho ya nka irakwishe, nyaboneka menya yuko ibintu biri ku rundi rwego. Noneho cya kigeragezo wabonaga kikwirukankaho, ariko niba inka ubona irakwirukankanye ariko ntigufashe, ni ukuvuga ngo hari ikigeragezo kigiye kukuzaho, ariko byibuze harimo uburinzi bw'Imana, ntabwo icyo kigeragezo kizaguhitana. Ariko niba ubonye ya nka igeze ubwo ikagufata ikaba yagutikura n'ihembe ikakwica, nyaboneka fata umwanya usenge, utabaze Imana, kuko icyo kigeragezo ubona ushobora no kuba wakigwamo ukaba wagisigamo ubuzima. Icyo ukwiriye gukora ni ugufata Uhoraho ukamwiyambaza ndetse ukamuba hafi, kuko ibi bintu utabikora uzahura n'akaga gakomeye, kandi uzasanga ari ibintu ubwawe wari wariboneye kabone nubwo waba utarabyitayeho nk'uko ijambo ry'Imana ribisobanura umunsi ku munsi. Izo ni inzozi ebyiri twari twabateguriye, ndetse ubu ngubu n'ubu
turakomeza kubategurira izindi, ariko ikintu gikomeye tugusaba nuko wagumana natwe ugakomeza kujya usangiza abandi ibigeno tuba twakoze, kuko hari abantu benshi cyane baba baragiye bahura n'ibi ngibi cyangwa se bakaba bagenda barota inzozi zigiye zitandukanye ariko ntibabashe kuzisobanukirwa. Uburyo bwiza bwo kumufashamo nuko wamusangiza ibigeno twakoze kugira ngo nawe agire igitekerezo ndetse arusheho gutekereza kuri ibi bintu, niba ari bisengerwa abisengere, niba ari byo kwitabwaho abyiteho, kuko umunsi byazaba byamuhindukanye ukundi. Nyaboneka uyu muntu ashobora kuzabikuryoza ndetse akavuga yuko wamuhemukiye, ariko mugihe uzaba ari umusangije akamenya ubusobanuro azamenya hahera arwana urugamba rwa rutoroshye ubuzima bwe. Utwandikire muri comment utubwire uko ubyumva ndetse utubwire igitekerezo cyawe, utubwire nuko wowe utubwire inzozi wumva wigeze guhura nazo ariko utasobanukiwe, noneho tugufashe kuba wazisobanukirwa. Reka noneho twerekeze kuzo umukunzi wacu yadusobanuje, yatuhoze adusobanuza atubaza ibyerekeye kuba warota ibyerekeye inzuki. Ku munsi w'ejo hashize ubwo twateguraga igice cya mbere, twabasobanuriye izerekeye intozi. Iyo urose intozi twakubwiye yuko hari imyuka mibi irimo igenda yototera ubuzima bwawe, yototera wowe ubwawe, ariko icyo wasabwaga kwari ugusenga. Noneho iyo urose inzuki bwo noneho ni ukuvuga ko hariho abanzi bakurwanya baguhagurukiye, ariko bakaba bazakurwanya mu buryo bw'amagambo. Ni ukuvuga ngo inzuki kuri ubu ziguruka ziba zigusanga, ni ukuvuga ngo ni igisobanuro kibi cyane. Hariho abantu bataka ariko babicisha muri iyi gahunda y'amagambo, ukabona ari ibintu bikubabaza, ugasanga uyu muntu akuvuze ikintu nk'icyo kidakurya ukumva birenze n'ubwenge bwawe. Rero mu gihe urose izi nzuki nyaboneka ukaba usanzwe utinya amagambo, fata igihe usenge, kuko bamwe mu bakurwanya bari kugutega imitego ariko bashingiye ku kintu bazi yuko kigutura hasi, cyangwa se ikintu basanzwe bazi yuko kikunesha ari cyo cyo kukubwira, cyangwa se cyo kugenda bavuga amagambo bagusebya wenda bangiza isura yawe. Fata igihe ubisengere kandi ubyiteho, Uwiteka ntazabura kurwanana nawe ndetse akaba yagufasha ukarushaho gukomeza kuva mu bwiza ukomeza ujya mu bundi. Ushobora kugira igitekerezo, ushobora kugira icyifuzo cyangwa se inyunganizi. Iyi ni ikiganiro cyose kuko nabikubwiye, wareba munsi iki kiganiro ahanditse ijambo subscribe cyangwa se sabune ugakandaho n'akazogera kazwi ugakandaho kugira ngo wemeze ko iteka ryose uzahorana natwe. Gukora ibyo usibye kuba witeganyirije ko uzajya uwa mbere mu kubona ibyo tudahemo gutegura no kugezaho, ako kandi uba wemeje yuko uduteye inkunga ndetse ugafatanya natwe mu kuzajya ubona ibyo tugutegurira ku manywa na nimugoroba. Nitwe twenyine tukugezaho amakuru yizewe ndetse amakuru ukayabona mbere y'abandi. Ariko kandi niba ufite ibyo ushaka kwamamaza, ushaka ko abadukurikira babasangiza, nyaboneka twandikire muri email iri hano hasi muri description. Mukomeze mugire amahoro, turabakunda cyane. Yeah.